Imana yambwiye ngo ntacyo murabona ku byerekeranye n'ibyorezo, kuko hagiye kuza ibyorezo bikomeye tutigeze tubonesha amaso. Muri iyi minsi nararyamye nduta mbona ibisiga bimeze bijya kumera nk'imisambi, amaguru yabyo akamera nk'ay'abantu, amaboko yabyo n'ubundi akamera nk'ay'abantu, amajosi yabyo ari maremare cyane, imitwe yabyo ikamera nk'ibisiga bya kagoma. Igisiga numvishe cya kagoma kimwe kirya giterura amatungo. Nabonye ibyo bintu bigurukira muri iki gihugu. Nuko ibyo bisiga n'ubwa mbere byari biteye, numvishe ngo biteye bwa mbere bije ku isi, ariko ngiye kumva numva ngo bizi igihugu cyacu cy'u Rwanda. Nabonye biterura abantu bikabacoshomera. Ndabwirwa ngo ubyumva abyitondere, hagiye kuza ibyago mutigeze mubona muri iki gihugu cy'u Rwanda. Mbere ya byose dushimye izina ryawe ryera. Ni wowe Mana nyakuri iri kumwe n'abakerubi n'abaserafi, ni wowe uteye ubwoba, ni wowe guhindirwa umushyitsi muri iyi si, ibyaremwe byose bikakubaha. Mbanje kugushima ko ari wowe wemeye ko nongera kugaruka kugira ngo Data mwiza wo mu ijuru mbe igikoresho wikorere. Imbere y'ubwiza bwawe ntacyo mvuze rwose, ndagayitse mu maso yawe, ariko kuko ushimye ko nongera kuba igikoresho nk'impanda, nk'abakanwa kawe ukivugira, wemere Kristo ubutumwa ngiye kuvuga ntaba ari njye ahubwo aba ari wowe, aba ari wowe gusa wivugira Kristo, kugira ngo uburire abatuye isi, abaza kumva ubutumwa bose bugira abo bakura bugira naho bubageza. Mu izina rya Kristo Yesu ugabanye umubare w'abarimbuka, wongere umubare w'abakizwa. Icyo gusa duheje ni imyuka mibi n'imigambi yose ya Satani iburizwemo. Umuriro w'Imana utwike ukongore gukora kose k'umwanzi, kugira ngo Data mwiza ubwo uri gutegura umugeni wawe ugiye kugusanganira uzamwishyire nta kizinga nta n'umunganyari. Ni wowe gusa wicaye kuri ya ntebe y'icyubahiro, ukaba ufashe inyenyeri ndwi mu kiganza cyawe. Ni wowe Mana yera uzacira imanza abazima n'abapfuye, abakomeye n'aboroheje, abazungu n'abirabura. Ndakwinginze nyemerera ubu butumwa utabara imitima ya benshi. Urakoze kubyumvishe mu izina rya Kristo Yesu, amen. Muraho, muraho yemwe, muraho bene data, nshuti z'umusaraba, abankurikiye hirya no hino. Ni ukuri ndongeye ndagarutse ngewe Riziki Chantal. Ni ukuri yarayaciye iminsi ntaboneka, ariko noneho byabaye ngombwa ko nongera kugaruka, kuko burya iyo igicu gihagaze ngo mu Bisirayeli cyahagarara barahagararaga, cyakomeza n'ubundi bagakomeza urugendo. Ubwo rero byabaye ngombwa ko nongera kugaruka kuri uyu murongo, kuri cano ya Riziki Chantal. Kubw'ibyo rero hari ijambo umwuka w'Imana yampaye kugeza ku batuye isi. Ni ijambo riboneka ry'umuhanuzi Yeremiya 21, n'ubundi ku murongo wa mbere abariho duhera. Haragira hati: ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka igihe umwami Sedekiya amutumyeho Pashuri mwene Maraki na Zefaniya mwene Mesaya w'umutambyi, ati: ndagusaba ngo utubarize Uwiteka, kuko Nebukadinezari umwami w'i Babuloni aje kuturwanya. Ahari Uwiteka azatugenzereza nk'uko imirimo ye yose itangaje ingana, kugira ngo uwo mwami asubireyo ye kudutera. Nuko Yeremiya arababwira ati: uku niko muzasubiza Sedekiya muti: Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze itya iti: dore ngiye gusubiza inyuma intwaro z'intambara ziri mu maboko yanyu, izo mwarwanishaga umwami w'i Babuloni n'Abakaludaya babagose, bakubye inkike, mbateranirize muri uyu murwa, kandi nge ubwanjye nzabarwanisha ukuboko kurambuye, ukuboko gukomeye, ndetse mfite uburakari n'umujinya. Mfite umujinya ukaze, nzica abantu bo muri uyu murwa, abantu n'amatungo bizicwa n'icyorezo gikomeye. Kandi hanyuma y'ibyo niko Uwiteka avuga, Sedekiya umwami w'Abayuda n'abagaragu be na rubanda ndetse n'abasigaye muri uyu murwa bose barokotse icyo cyorezo n'inkota n'inzara, nzabagabiza Nebukadinezari umwami w'i Babuloni n'ababisha babo n'abahiga ubugingo bwabo, kandi bazica inkota, ntazabareka cyangwa abagirire ibambe, habe no kubagirira imbabazi. Kandi ubu bwoko uzabubwira uti uku niko Uwiteka avuga ngo dore shyize imbere yanyu inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu ngo mwihitiremo. Uzaguma muri uyu murwa azicishwa inkota n'inzara n'icyorezo, ariko uzasohoka akayoboka Abakaludaya babagose niwe uzabaho, kandi ubugingo bwe nibwo azatabarura. Kuko mpoza amaso kuri uyu murwa kugira ngo nkugirire nabi, sinawugirira neza. Uzagabizwa umwami w'i Babuloni, nawe azawutwika, niko Uwiteka avuga. Amen. Bibaye ngombwa ko nongera kugaruka, kuko Imana yashimye yuko nongera kuvuga, impereza ubu butumwa ngo mbugeze ku batuye isi. Nuko rero bene data nshuti z'umusaraba, ahangaha ngo umwami Sedekiya atumyeho Pashuri mwene Mesaya ngo na Zefaniya mwene Mesaya w'umutambyi, batuma kuri Yeremiya ngo amubarize Uwiteka icyo Imana yaba iri kuvuga muri iki gihe tugezemo. Imana iravuga iki? Nuko yaragiye guhanuza kwa Yeremiya, nta nubwo ari no kwa Yesaya, byibuze ngo hazemo inyoroshyo, bwa buhanuzi buryoshye bw'ibi bihe bwo guhanurirwa ibitangaza, ibintu byiza. Oya, yaragiye kwa Yeremiya. Noneho rero Yeremiya aravuga ngo mutubarize Uwiteka. Ahari aho Uwiteka yatugenzereza nk'uko ubuntu bwe bwose butangaje bungana. Sedekiya nta mirimo yari afite ngo avuge ngo ahari Uwiteka yakwibuka imirimo twakoze. Turi mu gihe abantu badafite imirimo, ibyo bibutsa Imana, kandi mwabwiwe kenshi gushaka ingingo ibarengera, ariko abantu mwaribagiwe. Mwibuke ijambo ryo mu Gutegeka kwa kabiri ibice 8 duhereye ku murongo wa 14, aho naho haravuga ngo uramenye ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa, gutyo muri bwa butayu bukomeye, ikagukura amazi mu gitare kirushaho gukomera, ikakugabura amanu ya basogokuruza bawe batigeze kumenya. Uramenye ntuzibagirwe. Impamvu Imana itubuza kwibagirwa, ibigira ngo twibuke aho twavuye, tubashe gukora ibyiza twe gukora ibibi. Ariko turi mu gihe abantu bibagiwe Imana. Ni ukuri mwibuke imihigo mwari mwarahize, bamwe muri mu kaga, imipango ibamereye nabi, impiri, amasasu. Mwibuke 94 amaraso yamenetse, mwibuke abantu mutatana, bamwe bajya mu myobo n'ahandi, mubyibuke. None ko bamwe bapfuye babarushaga ubwiza n'imirimo myiza, bakabarusha gutona ku Uwiteka, Imana ikemera ko bapfa, ugasigara uri na mubi, ndetse uri umunyabyaha, warahize imihigo. Uracyabyibuka? None ubwo akaga kaje, tugiye kubwira Imana ngo ahari aho Uwiteka aratugenzereza nguko imirimo ye yose itangaje ingana, kuko nta mirimo dufite, nta rwibutso dufite mu maso y'Imana. Abenshi twihugiyeho turarundarunda ibyo tugiye gusiga, amayetaje, amamodoka agenda, turi kurundarunda iby'akanya gatoya. Uretse ko abantu tugira amaso ntitubone, ariko twarize Abanyarwanda, twarize Abarundi, mwarize, yemwe Abanyafurika mwarize. Ngira ngo n'iyi saha abo muri Amerika murakiga, muracyari kubona byinshi ko iby'isi bitagira nyirabyo. Nuko nikomereze. Noneho Yeremiya yumva uko yabwiye Sedekiya umwami w'Abayuda ati: uku niko muzasubiza Sedekiya muti: Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze itya iti ngo dore ngiye gusubiza inyuma intwaro z'intambara ziri mu maboko yanyu, izo mwarwanishaga umwami w'i Babuloni n'Abakaludaya bose babakubye inkike, mbateranirize hamwe muri uyu murwa. Bene data nshuti z'umusaraba, ngiye gusubiza inyuma n'Uwiteka, si n'undi muntu. Hari intwaro Imana yashubije inyuma, intwaro za mbere. Izo ntwaro nta zindi ngiye kuvuga, ibihe byo gusenga, intwaro zo gusenga. Muri iki gihe umunyamasengesho ahindutse icyaha, habe no yaba hanze mu buzima busanzwe, mu itorero umunyamasengesho ntagihabwa agaciro. Ngira ngo n'abayobozi bamwe mu bashumba bamwe na bamwe ntibagishyigikira abanyamasengesho, cyane cyane gufata bya bihe tugasenga twiyirije ubusa. Izo zari intwaro z'intambara mu rwego rwa gikristo za Pentekote, zari intwaro zakumiraga byinshi, ndetse no hanze no ku gihugu zagiriraga umumaro itorero, zikagirira umumaro n'abo hanze abapagani. Ariko noneho kuko Imana yarangije kugira uburakari, izo ntwaro yarangije kuzidukura mu maboko, izishubije inyuma. Ariyo mpamvu umuntu yashoboraga gusenga yitata atarya atanywa, muri ibi bihe bikaba biri kumunanira. Hari intwaro Imana yarangije kutwambura. Ngiye gusubiza inyuma ubwo mutagikeneye gusenga Uwiteka, mukaba mukeneye ibindi, Imana nayo itwaye intwaro zayo. Aha nabonye marayika ahagaze mu kirere cy'iki gihugu, mu gihugu cy'u Rwanda, mbona akusanyije amasengesho y'abera, yamuzengurutseho nk'ibiziriko by'imigozi. Mbona hirya no hino mu gihugu, hirya no hino mbona amasengesho yabera ameze nk'ibiziriko, aramuzengurutse ageze mu ijosi. Mbona marayika aragurutse aragiye, ariko mbere yuko agenda aravuga ngo birarangiye, ntihandi masengesho yongera kwakirwa. Ngiye kubona mbona marayika arigendeye, mbona iki gihugu kimanukiwe n'umwijima w'icuraburindi uramanuka, mbona umwijima ukoze hasi ku butaka. Nagiye kubona nanone mbonye uwo mwijima w'icuraburindi, nagiye kubona mbona ngewe amaso yanjye mbona inkota nini cyane mu kirere. Ngiye gusubiza inyuma intwaro z'intambara izo mwarwanishaga. Niba bitemewe ko umuntu ajya mu butayu, mu buvumo, abantu Kristo batajya mu rusengero uko biboneye, intwaro Imana yarangije kuzitwambura. Ni ukuvuga ngo nta ngingo ihari y'ubutabazi mwarwanishaga, ngo kandi njye ubwanjye nzabarwanisha ukuboko, nimara kuzitwambura ngiduteraniriza hamwe muri uyu murwa, ngo kandi njye ubwanjye nzabarwanisha ukuboko kurambuye, ukuboko gukomeye, ndetse mfite uburakari n'umujinya, umujinya ukaze. Bene data, nzabarwanisha ukuboko kurambuye, n'Uwiteka ubivuze, ndetse ukuboko kurimo umujinya, umujinya ukaze. Bene data nshuti z'umusaraba, bantu b'Imana, hari umujinya. Iyo umuntu yagize umujinya, ngira ngo nta kintu cyapfa kumukuraho ubwo burakari. Umujinya utera gufata ibyemezo byinshi, umujinya noneho umujinya ukaze. Muzacunga aba bantu bari kwicana, umugore akica umugabo, umugabo akica umugore, haba habayemo kugira umujinya, ndetse umujinya ukaze. Umujinya ukaze bijya bituma umumama yibuka yakubise umwana we w'agahinja akabeba akagakubita urushyi, yakibagirwa ko ari akana, ukibuka mukubise urushyi wenda ngo nuko amurumye, wenda umwana kubw'ibihanga atangiye kumera amenyo kuko ari kumurya ukuntu, akibuka yarumye mama we atari uko amwanze, ariko nyina akava mu rushyi kubera umujinya ukaze akakubita ako kabebe atakagiriye imbabazi. Umujinya ukaze ujya usenya ingo, umujinya ukaze ujya utuma twicana, sinabona uko mbivuga, ujya utuma abantu barugana. Umujinya ukaze ujya utuma abantu bahimbirana ibintu by'amadosiye bikomeye. None rero Imana nayigize umujinya, ngo nzabarwanisha ukuboko kwanjye kurambuye. Bene data, niba ari muri uyu murwa tubare ko ihagaze, wenda ndatanga ingero zaho ndi, ni urugero, niba ihagaze Igisenyi cyangwa igahagarara i Kigali, ikabona umutinganyi Butare, ngo nuko iri kurwanira i Kigali, uwo mutinganyi ni ukuboko kurambuye iragusingira. Nta satima zirimo. Nibona umucuraguzi ikabona umurozi Kibungo, ikamubona mu Mutara, dore barwanishije mu Bugesera. Yaba abapfumu harimo abarangije kuvuga ngo ni ibyamamare mu bupfumu, dore Imana ibarwanishije umujinya ukaze. Waba uri pasiteri, waba uri padiri cyangwa musenyeri, uwo uri we wese, ikagusanga mu busambanyi. Dore ko harimo n'abantu bitwa ngo abihaye Imana, usanga babitse amakarito y'amapuridanse. Ibyo byose nibona ikarita iwawe ya puridanse ije kukurwanisha ukuboko kurambuye kurimo umujinya ukaze. Namwe mwibaze niba Uwiteka yagize umujinya ukaze uko biri buze kugenda. Icya mbere kuduteranyiriza hamwe, kandi twarateranye da, twarateranye muri mu midugudu muguwe neza, ariko bigiye kuba byiza ku Uwiteka kuko agiye kubarwanisha umujinya ukaze. None atabarwanisha umujinya ukaze, ko nagiye kubona muri iyi minsi ubwo narindi kuvuga nabonye byinshi. Ubwo nabonye ngera no kwa muganga ngabona abaganga bafite inkota zicana, bari kwica abana. Umuntu uje gukuramo inda muri guhita mumufangurizanya vuba vuba. Nagiye kubona mbona amatuwarete yuzuyemo abana bari kuririramo. Uretse ako ngako ndaza kubabwira ubwo butumwa kuko naricyo nabihaweho. Nagiye kubona ngabona abagore uje kubyara, kuko atemeye wenda ko mumuringaniriza, uwo bakamureka ati nushaka upfe, ariko uje gukuramo inda yo muramwakirana urugwiro. Nabonye abaganga bafite inkota zicana. Ibi bitumye Imana ica no mu bitaro kwa muganga. Yemwe badogiteri, Imana iraje ndetse irwanishije ukuboko kurambuye kurimo umujinya ukaze. Ngo nzica abantu bo muri uyu murwa, abantu n'amatungo bizicwa n'icyorezo gikomeye. Kandi hanyuma y'ibyo niko Uwiteka avuga, Sedekiya umwami w'Abayuda. Ariko reka mbe mbagaza aha, nzica abantu ndetse n'amatungo. Bene data, abantu ko Imana igiye kwica abantu, tubare ko aribo bari gukora ibyaha nk'ibyo gusambanya amatungo, abantu bari gukora ibyaha byo kwicana no kugambanirana, abantu bari gukora ibyaha byo kwiba imitungo itari iyabo, kuburana imanza z'amahugu, abacamanza bakabasha kuriganya, bagaca imanza, bakarenganya imfubyi n'abapfakazi, bakarenganya abatagira shinge na rugero. Yemwe we, Imana kwigiye kwica icyitwa umuntu kubera ibyaha, none amatungo yakoze ikihe cyaha? Ahangaho hatekerezeho, amatungo azize iki? Turi muri uyu mwanya, turi mu bihe muri kubona ko hateye indwara mu matungo, ibyorezo, uburenge, inkoko zirarwara, ihene zirarwara. Ahangaha nzica abantu n'amatungo. Nimara kwica abantu, amatungo ko nta cyaha yakoze, harya amazu araramo abantu yo azarokoka? Ko ari Imana ije kurwanisha ukuboko kurambuye, amazu yararokoka. None kwigiye kwica abantu bakoze ibyaha, imodoka zitwara abantu zo zirarokoka? Ahangaha uhatekerezeho bene data, Imana ifite umujinya kandi umujinya ukaze. Ntago noneho ikiri kureba ngo ni bimwe nigishaga ADEPR, reka da, mu madini yose, waba uri umukirisitu, waba uri umupagani, mwese mwumvisha ijambo Imana. Umuntu wese uzi ko yumvisha ijambo Imana mu gutwi kwe, abo bose Imana iraje kandi ibarwanishije ukuboko kurambuye, bitagombereye ngo ni idini runaka, kuko amadini yose Imana yanyuzemo. Imana iri kureba iby'amadini, yarumiwe. Byabaye wagira ngo ni ibibuga by'aho basoreshereza, nta kwita ku mukumbi w'Uwiteka. Wagira ngo ni mu ndiri y'ibisira, niho ibyaha biri kubarizwa. Ngiye kwica abantu n'amatungo. Ahangaha ngo abantu n'amatungo bizicwa n'icyorezo gikomeye. Kuri iri jambo Imana yambwiye ngo Ntacyo murabona ku byerekeranye n'ibyorezo, kuko hagiye kuza ibyorezo bikomeye tutigeze tubonesha amaso. Muri iyi minsi nararyamye nduta mbona ibisiga bimeze bijya kumera nk'imisambi, amaguru yabyo akamera nk'ay'abantu, amaboko yabyo n'ubundi akamera nk'ay'abantu, amajosi yabyo ari maremare cyane, imitwe yabyo ikamera nk'ibisiga bya kagoma. Igisiga numvishe cya kagoma kimwe kirya giterura amatungo. Nabonye ibyo bintu bigurukira muri iki gihugu. Nuko ibyo bisiga n'ubwa mbere byari biteye, numvishe ngo biteye bwa mbere bije ku isi, ariko ngiye kumva numva ngo bizi igihugu cyacu cy'u Rwanda. Nabonye biterura abantu bikabacoshomera. Ndabwirwa ngo ubyumva abyitondere, hagiye kuza ibyago mutigeze mubona muri iki gihugu cy'u Rwanda, ibikura abantu umutima bigiye kuza. Ni ukuri, hari igihe twigishaga bamwe bakavuga ngo ni iterabwoba, ariko ni ukuri hagiye kuza noneho ibyo mubona ko nta muntu ubigizemo uruhare, ari Uwiteka wiyiziye, ibyo mutigeze mubonesha amaso. Ndabwirwa ngo umumarayika murimbuzi atambutse mu gihugu cy'u Rwanda. Nuko ngiye kubona nabonye hapfa umubare w'abantu benshi kubw'ibyorezo ntigeze mbona. Abantu barwaye n'abaganga ubwabo bararwara, n'abaganga ubwabo bafatwa n'ibyorezo, kuko Imana ibafitiye uburakari n'umujinya w'inkazi, kuko n'imikorere ya kiganga Imana yarakaje Imana, aho abaganga basiga abarwayi bakibera mu biganiro, abandi bakajya mu bizira no gusambana. Imana yicuje icyatumye mwiga mukamenya ubwenge, bamwe bakaba barabuze akazi, ikabagira ngo muzagire umumaro mu gihe gisa nk'iki, ariko mukamubaye imburamumaro. Tureke no gusenga Imana, n'ubumuntu wabubura koko. Umurwayi akaza agataha atavuwe, umuntu mukamuha randevu agasubirayo, agahabwa randevu akarinda ava mu mwuka atarigeze abona na muganga ahari, kubera abakire bari kuza bagatanga amafaranga. Ariko umutindi ntavurwe, utagira shinge na rugero ntabona imiti, umubyeyi yabyara ntagire mu kutwita kwe, mu kubyara ntabona umwitaho. Imana irambwira ngo iciye mu bigo by'amavuriro, iraje, mugiye kubona abaganga, mugiye gusurwa n'Imana. Nzica abantu komeze ngo kandi hanyuma y'ibyo niko Uwiteka avuga, Sedekiya umwami w'Ubuyuda n'abagaragu be na rubanda ndetse n'abasigaye muri uyu murwa bose barokotse icyo cyorezo n'inkota n'inzara, nzabagabiza Nebukadinezari umwami w'i Babuloni n'ababisha babo n'abahiga ubugingo bwabo, kandi bazicishwa inkota. Ntazabareka cyangwa ngo abagirire ibambe, habe no kubagirira imbabazi. Bene data, ngo abarokotse icyorezo, inzara, inkota, bagabijwe umwami w'i Babuloni. Imana iraje, Imana iraje, Imana iraje we, Imana iraje. Imana izanye icyorezo n'inzara n'inkota. Hagiye kuba ibintu bitigeze biboneka muri iki gihugu. Yarambwiye ngo ubwo yansuraga, irambwira ngo ibigiye kubaho bizandikishwa ikaramu y'icyuma, ngo ku buryo abana bazajya babyiga mu mashuri, bizigishwa mu mateka y'isi. Imana irambwira ngo ukuboko kwanjye kugiye kuremerera isi, ariko by'umwihariko kuraremerera n'u Rwanda. Ukuboko k'Uwiteka kugiye kuremerera isi, si iwacu i Rwanda gusa, mu bihugu byinshi by'amahanga ukuboko k'Uwiteka kuremereye isi, byigeze iwacu i Rwanda. Imana irambwira ngo uko mwibuke mu gitabo cyo kwa Samweli, ahangaha ni ijambo nabwiwe n'umwuka w'Imana, igitabo cya Samweli. Mbwirwa yuko Ngo ibice 5 ku murongo wa 6 n'uw'umunane. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 5 umurongo wa 6 n'umunane, uburyo Abafilisitiya banyaze isanduku y'Uwiteka. Isanduku y'Uwiteka yari yararemereye Abisiraheli, bagezeyo nayo ibateza ibyago byinshi. Ngaboneraho kuvuga ngo isanduku y'itorero yitwa ADEPR yaremereye abashumba bayo, abapasiteri abaremerera, ariko noneho abayifite mu maboko, abari kwimika abatambyi, mutumye igihugu gihura n'akaga. Uko yateje mu Bafilisitiya ibyago byinshi, harimo ibishyute, harimo imbeba, akaga n'amakuba. Nanone ikitwa itorero riteje akaga, ibyorezo, inzara, inkota. Iyi sanduku ibateje ibyago byinshi kuko irabaremereye. Nuko n'ahangaha ari byo Umwuka yantegetse kuvuga. Nuko turakomeje, kandi nanone ku murongo wa 8 ngo kandi ubu bwoko uzabubwira uti uku ni ko Uwiteka avuga ngo dore shyize imbere yanyu inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu ngo mwihitiremo. Uzaguma muri uyu murwa azicishwa inkota n'inzara n'icyorezo, ariko uzasohoka akayoboka Abakaludaya babagose niwe uzabaho, kandi ubugingo bwe nibwo uzatabarura. Kuko muze amaso kuri uyu murwa kugira ngo mugirire nabi, sinawugirira neza, uzagabizwa umwami w'i Babuloni nawe azawutwika, ni ko Uwiteka avuga. Amen. Ariko ndahangaha nabonera kuvugiramo icyo nabonye. Nanone nabonye Imana yaringiye, ntabwo itagize ica mu bahanuzi batandukanye n'abigisha, ibwira abagore n'abakobwa ngo bambare bikwize. Turangaha igitsina gore tunanira Imana, duhitamo kwambara ubusa. Imana yanyeretse abagore, mbabwirwe ngo nongere subire muri ubu butumwa nigeze kubuvuga, k'abagore Imana igiye kubohereza umuyaga w'agashyururu. Umuntu wese wiyambika ubusa ko muhereje umuyaga w'agashyururu, Imana ije kubanurira. Nabonye abagore bafatwa ku ngufu n'abakobwa mugasambanyirizwa ku mihanda. Natakiye Uwiteka agira ibintu akuraho, arambwira ngo uyu murwa ntiyawubabarira, agambiriye kuwugirira nabi. Bere data, nshuti z'ubusaraba, Imana yera yo mu ijuru yarababuriye mwanga kumva, ariko akaga karabaziye. Ayi bagore mwanze kumvira Imana, yemwe bakobwa, yemwe abirirwa mukuramo n'inda, abana buzuye mu matuwarete bari kutakiramo. Dore Uwiteka bakuyeho ukuboko kwe, kuko yagambiriye kubagirira nabi bifatika. Nuko ndabwirwa ngo mbabwire ngo uyu murwa ntari buwugirire imbabazi, ngo nimwihitiremo. Ndi kuri aka kantu nongeye kwibuka ijambo nabwiwe ryo mu Byahishuwe ibice 13 umurongo wa 14 kugeza ku wa 18, kubyerekeranye n'ikimenyetso by'ibi turi kumva hirya no hino ngo ni microchip, kirigizwe n'uyu mubare 666. Imana irambwira ngo ni ukuri nimwihitiremo gushyirwaho iki kimenyetso, cyangwa se muhitemo kwemera kurengana, ariko mukayoboka Imana, Abakarudayi mukayoboka gusenga Imana nyakuri, kuko kuri iyi si nta buhungiro buhari namba. Ntabwo nabonye mbere abantu bahunga za Kongo na hehe, ariko urupfu rubasangayo, bajya za Amerika ibyago birahabasanga. Nta buhungiro buhari uretse muri Kristo. Aho ngaho bari gusanga rimwe na rimwe dusenga bakatwita abasazi, tukaba twabizira. Aho niho Imana ishaka ko tuyoboka Abakarudaya, abo bita Abakarudaya, kuko Imana izambuye ukuboko kurimo umujinya ukaze. Yemwe ngavuga ngo ndababwiza ukuri ngo Bakristo mwasabwa gusenga mwirije ubusa iminsi 3, mutagira ikintu mufata ngo imarayika w'Imana bashyireho ikimenyetso. Ubwo ababikoze Imana ibaha umugisha. Ngabwirwa ngo abantu bari kujya mu ijuru iki kimenyetso ni ukuri marayika yakibashyizeho, ariko nyine abazibera ku isi iteka ryose ikimenyetso ntikibareba. Ariko abashyizweho ikimenyetso cy'Imana, nta kashe ebyiri ku gahanga cyangwa ku kiganza cy'iburyo, icyo kimenyetso ntimucyemerewe. Murakoze cyane. Nuko nabwiwe, nuko umwuka w'Imana yantumye ngo uzagishyirwaho we. Teka Imana yo mu ijuru ikambwira ngo dore amaraso aramenetse ku bwinshi, dore imivu y'amaraso. Nabonye inkunguru zuzuye amaraso 8. Ikimpereza iri jambo, nagiye kubona mbona ibisiga biri kuguruka mu kirere cyacu, ngabona biri kugenda bitakaza amatuturo. Ahaguye hose nubwo yaba ari no ku nzu ya etaje nkabona iragurumanye. Yemwe bantu b'Imana, ngabwirwa ngo iki kimenyetso mucyitondere. Mwahawe igihe cyo gusenga gihagije, ariko abagenzi bari kujya mu ijuru ngo mwashyizweho ikimenyetso cy'amaraso y'umwana w'intama, ngo nta cyago nk'uko yarinze Abisiraheli muri Egiputa, nta cyago kizegera ihema ryanyu. Ariko nanone abatari ikimenyetso cya marayika bagiye gushyirwaho nubwo baterwa inkingo zimeze ute, ni hahandi ibyago bigiye kubasumira. Nuko nabibwiwe ngo kuko Imana ntizawubabarira uyu murwa, izawutwika. Ubwo nkiri muri uyu mwanya nabwiwe byinshi, nanone ndacyababwira n'ibindi Imana yambwiye, ariko reka tube dusozereje aha ngaha dusenge, ubundi ndagaruka mbabwire nibundi umwuka w'Imana ari kuntegeka kuvuga. Iyicaye kuri ya ntebe y'icyubahiro izaca imanza z'abazima n'abapfuye, niweho wera, niweho Mana nyakuri iri kumwe n'abakerubi n'abaserafi, ni wowe ukomeye mu mahanga yose yo mu isi. Ndakwinginze uramire ubugingo bwa benshi burimbutse, uhereza abantu kwezwa no gutungana, kugira ngo ugabanye kurimbuka kwa benshi, wongere gukizwa Mwami Uwiteka. Kandi ibyo uri gushaka bari byo byumvikana mu bantu, ibyo udashaka ntibabyumve. Urakoze Kristo Mesiya kuri kumwe natwe mu izina rya Yesu, amen.